Umusaza man, none uzarebe, sibyo, ku isi hose ninde wa mbere se? Ni CR7 man. Inde? Cristiano Yewe Ronaldo, we. Football machine. Twanabaza n'abapampe man. Petit. Uzi Messi? Na uchafu we. Uzi Messi? Sasa wewe uko na kiburi, eh? Wowe gutumbwira man CR7 uramurezi iradage man. Oh, po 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 po. Nimba ari n'umuntu uciriritse wa mbere mu bakino, niwe. Ko Messi uzamurebe, sibyo, yatsinze ibitego bingahe muri uyu mwaka? Bingahe? Ako se man, tube kuri bariya byarajya man. Barebe basaza, ubu ngubu rero nyine nk'amajibu tugiye gushaka bariya batipe dukorana, urumva bariya batipe ko ari babiri. Muri tayari, noneho mugende mubazane ku ngufu, noneho nibanga noneho twe turakora, nzazana indi ikindi gikorwa nibabyanga, nta kwinginga, sibyo? Okay, noneho mwagenda kubabwira, nibabyanga noneho muraza mukabwira, sibyo? Tuze. Gusa nyine turare utuntu twashakaga ko twavuganaho, gusa bibaye byiza twakorana kuri njye. Twakorana iki se? Turakorana kwikorera imitwaro y'ibirayi, turajya ni ubukarani, ni iki? Vuga ibyo turakorana. Ni business yo gucuruza abana, nta Abana se ni ibirayi cyangwa ni ibijumba? Oya, ni amafaranga ahubwo, nimba mwumva mutabishaka mwatukisha. Iki, amafaranga? Ni ikintu kirimo amafaranga, nta kintu. Ucuruza abana amafaranga? Njyewe ncuruza abana? Njyewe wose ntabwo uzabyara abana baba bacuruje, wabibona gute? Nyine. Byaba bigushimishije? Ariko nyine wumvishije harimo amafaranga, kuko amafaranga niyo Amafaranga ntabwo yatuma bemukira abana b'u Rwanda, uri kumva? Ahubwo noneho njye nicyo najya kukubwira ni iki ngiki, uri kumva? Wowe we hange sana, njye nanagufungisha urebye nabi, uri kumva? Ubwo nyine nimba mubyanze, reka twe tugende, nimba mutabishaka. Mugende, mugende, mugwe ku gasi, twebwe ducuruza abana? Mugende ewana, ahubwo mugende. Bose babandi bari wadutumye ya business banze kuyemera. Byagenze bite? Byanze nyine, twababwiye ngo baranga nyine, ngo ntabwo babishaka. Imyitozo nabahaye yose byabananije iki? Byanze bose, twamanzaga kubwira twumve ko Ni wowe mukuru kuriya abana, mupfukame hasi, mupfukame hasi, mupfukame hasi hasi. Gukubita ikinyafu ibyo urimo nyinshi. Ukatubwira icyo twakora, ahubwo twe tukaza tubisoza nk'abantu banze Okay, ntari batazaduteza muhaguruke. leta. Muhaguruke, mubanze mutume kuri aka kantu kandi tubigaruke mu kantu. Hakunywa kenshi ariko, sibyo? Noneho mwekere aho, ntakunywa inzoga nyinshi. Noneho ukuntu bimeze, murabona bari abantu badufunzeho umutwe kandi tubarusha imirwano, twarize cyane, urumva? Ni ukuvuga ngo bari abantu, ikintu tujye kuba tugiye kiri butume tubazana, mugiye kugenda mushimute abagore babo, urumva? Abo bagore nitubashimuta bakabyanga, njye none ndabaha itegeko ryo kubica, sibyo? Noneho mwagenda mukazana abagore hano mukabashimuta, mubashimute, uri buteze imidugararo mumwice. Muzabyemera? Mugende mwese ari abaniga, noneho nibabazane hano turebe abo bagore babo, turebe noneho ko bihangana, ko ari abagore babo tubica, sibyo? Aha rero ko noneho bihangana tukabica, Ni ukubica, ni ukuvuga ngo nta bintu by'imikino bihari, turabica hano. Imikino byatanze ngo ni ukubica, nta gutinzamo amazi. Kabisa. Bane nyine, twebwe ubwo tugiye guhita tuza tubatege, kuko baze ijya business yacu banze ko tuyigira, ahubwo duhite tubakoma nyine, nibinarimba tunabashimuta. Ahubwo batinza kuza. kureba. Ariko arihagije, arihagije. Yewe yewe, mumeze gute se? Mukomere cyane. Umeze ute se? Shana ubundi rero. Man, nyine mufata abakobwa mu bashimute ndaba. Man, siko babajyanye man, re. Kubona batari kubajyana. Halo. N'ubu ngubu se ntabwo dukorana ko abagore banyu tubafite. Dore ngaha bose turabafite. Ubwo ni ubushake bwanyu noneho. Mwabyemera mutabyemera turabica. Okay. Sawa. Awa ntaribi. Ntaribi pe. Ntaribi sawa sawa. Man, ntibiki se? Man, ngo abagore bacu ngo babacama ngo babashimuse. Nonse babatwaye, bahise babatwara se? Ndabizi se man. Man, none se dukora iki? Noneho rero umva. Mbwira ikintu dukora ntago na biraba. Tuje kubashaka. Ubwo se nyine. babishe. Bariya wabonye ukuntu bafite mu mutwe yafunze. Ingoma. Wabona banabishe. Man, rero tugerageze ukuntu rero twaje kubazana hakiri kare, dukoreshe iminota kandi.